Want peace. I want problems always. Baba Bowie, Baba Bowie, Baba Bowie. Ukiri umwana mani. Mwana uri no kujya. Karusi umwana ruzi. Cyane noneho mushiki wawe ntabwo uri bumukire rwose tu. Muzagira mushiki wanjye. Mbabure kadata guciye mu ntuye. Yego inkweto mbega ya. Abapadiri bahawe imyenda yo kujya bambara imbere y'ibikanzu, ari yo muzi amakabutura y'imbere cyangwa se bogisi. Noneho padiri ku cyumweru yambara bisanzwe, ahita yigendera ikabutura atayambaye. Ageze mu misa, ari gutanga misa bisanzwe, aravuga ati: "Mujye mukunda Imana, buri Imana ni nziza." Natwe baduhaye imyenda yo kwambara imbere y'ibi bikanzu, ati: "Ngaze mbere ku kuntu ari myiza." Kandi yagiye kubibereka ikabutura yayibagiwe. Ubwo araza, abakirisito baraseka. Basetse, arahindukira azi ko ari umwenda mwiza, akajya bamubwira ati: "Manura padi, manura," kandi imyenda yayisize. Murakoze, mushaka ku Rebera bro. Rebera bro. Sha urakenwe. Umva, ufite ibitabo wajya byanyagiwe n'inkuba bro. Mbese mwana. Sha uri mu gahinda gakabije mwana, kira mu gwa none si wabura n'umuntu wagwana 200 bro. Urakoze mwana ye. Ah ya. Urareba nyine urabihengeka nyine. Nanjye ntabwo nareka kwihengeka ngo mbe ntabwo. Ukajya utwaramo. Nzaga ntwaramo ariko Ariko nyine urabona ko biraza ukennye. kugwa. Nose bro. Ubu nubwo tugufashije. Ntaragenda bro, wibuke kugura kasike gisenyi, ntabwo mbiyobewe yuko Washoboye ko wenda bro. Imana yabwiye se ati: "Papa, ndashaka kwihagarika." Ati: "Po wahanane, ntukavuge kwihagarika, ahubwo uzajye uvuga ati kuririmba." Ubwo umwana yashaka kunyara akavuga ati: "Ndashaka kuririmba." Ntibukeye kabiri ajya kurara kwa nyirakuru, abwira nyirakuru ati: "Umukecuru, ndashaka kuririmba ari mu ijoro." Nyirakuru ati: "Ese wapfanaye, muri iri joro uraririmba usakuriza abandi?" Ati: "Tuzi, uzaririmba mu gitondo." Umwana arakomeza, ngo arashaka kuririmba, nyirakuru biramuyobera. Ubwo nyirakuru abwira umwana ati: "Wa mwana we rero, niba ushaka kuririmba, basi ndirimbira mu gutwi udasakuriza abandi." Kandi murabizi, umwana kuririmba bari bakubwiye ko ari ukwihagarika. Ubwo anyara nyirakuru mu gutwi. Videwo wazisearchinga kuri YouTube channel yitwa Gitare Rasi, mugakora subscribe, like. Ubujya tugushyira. Nawe mwana ntari.